ndagenda rero njya kureba kakana norose nkuyeho umwenda sanga umwenda wafashe ku nyama. Mu by'ukuri uretse ko icyo gihe natekereje ibintu byinshi nkurikije ubukene nari mfite, nashatse gufotoza ifoto y'icyo gihe ndambitseho iki gice cya hano mu gatuza cyo ku magufwa rwarowe rurahafata. Bigejeje hano kunda igihu kirizinga byabaga bimeze nk'ikinure, kirikunda kimanukana na rwarowe. Mbura ukuntu mbigenza, icyo kora abaturanyi ba hafi bareba uwo mwana barumirwa. Ngo nuko uwo mwana yakura ngagwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu. Amen. Rero tugwiza imbaraga z'umutima duhumure kandi Imana ni byose. Muri corona dukwiye kugwiza imbaraga z'umutima, muri ibi dukwiye kugwiza imbaraga z'umutima kandi duhagarike n'imitima yacu, twizere Imana ibi bizarangira kandi urugendo ruracyakomeje. Imana duhana umugisha. Nibyo jambo nari mfite. Turabasuhuje cyane nshuti z'umusaraba, bakunzi b'iyobokamana TV, bakunzi bivuga butumwa dukora aho muherereye hose. Imana ibaho umugisha cyane kuba mudukurikira, inkunga zanyu mugenda mudutera musharinga video zacu, muzireba mukora n'ibindi byose byinshi uko mugenda mubihamishwa n'imitima yanyu. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo abera bayo bakora, nizajya igira neza nawe igikugirira neza wowe ukunda ivuga butumwa ukarishyigikira, ndetse no mu bundi buryo bwose. Ni ukuri abajyana na Yesu gutabara abandi nibo bazajya bagabana ku migisha y'Imana. Nk'uko rero mutumenyereye ko tuzana abakozi b'Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo, murabona ko n'ubundi twicaranye n'abakozi b'Imana nibo tugiye kuganira, kandi nukurikira neza ikiganiro turi bugirane ntabwo uri buze rwose guhomberwa na gatoya. Reka rero mbere yuko dutangira iki kiganiro tubanze twiragiza Imana kugira ngo ize ibane natwe, ize ikigikire irivuga butumwa, ubundi Imana ikomeze iduherera umugisha cyane kuri Iyobokamana TV. Mana, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye cyane kandi turaguhimbaje. Tugushimiye ko uri Imana nziza, uri Imana ikiranuka muri byose, uri Imana idukunda cyane kandi tudakwiriye, uri Imana ikunda abantu bayo, uri Imana data wera uhagurutsa mwana w'Imana umurimo wawe uko ushaka, uri Imana yiyereka abantu, uri Imana itabara abantu. Mu izina rya Yesu turagushimiye ko wabanye n'ababene data ndetse natwe ukaturinda. Turagushimiye mwana w'Imana yuko utunganya byose kugira ngo uyu murimo wawe ukomeze gutera imbere ukorwe. Data wera bagiye kuvuga mwana w'Imana ubuhamya bwabo, ndakwigize cyane ngira ivuga butumwa bagiye gukora, urekere igira abo rihindura, urekere igira abo rikomeza, urekere igire abo risubiza mu imbaraga. Mu izina rya Yesu Kristo ndakwiginze cyane kugira ngo mwana w'Imana ubwo ugenderera abandi bantu barimo bagusenga hirya no hino, n'uyu muntu uri kureba kino kiganiro wumvishe isengesho, umugenderere wite ku byifuzo bye. Abantu bararushye mu buryo butandukanye, abantu baratabaza ku buryo butandukanye, abantu bakeneye Imana, buri wese ahuye n'Imana ku giti cye. Abantu mwana w'Imana bakeneye guhinduka bagakizwa, abantu bakeneye gusubizwa mu imbaraga, abantu bakeneye kumva ibyo ukora mwana w'Imana bakamenya yuko nta kure habaho udakura. Abantu bakeneye kumva amasezerano wahaye abandi ukayasohoza, bakamenya yuko nabo mwami Imana ubwo wababwiye bizasohora, bakamenya ko hahirwa umuntu wizera ko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora, akagira gukiranuka mu gihe ategereje amasezerano yawe. Kandi mwami bakamenya ko data w'iri sezerano ribagarirwa no gusenga no gukiranuka no kwizera ko yabivuze ari Imana ikomeye igomba kuzabisohoza. Ndakwinginze kugira ngo bane natwe, utangirane natwe muri iki kiganiro kandi uze gusozanya natwe mu izina rya data twese, iry'umwana ndetse n'iry'umwuka wera. Amen. Nshuti rero b'Iyobokamana TV, bano batubirwa bacu turi kumwe, reka dutangire tuganira nabo batangira batwibwira. Mwiriwe neza kandi muraho murakomeye? Mwiriwe neza. Amakuru ni meza. Tubahaye ikaze ku Iyobokamana TV. Amen. Muratangira mwibwira abantu badukurikiye kugira ngo bamenye ngo ni bande tugiye kuganira. Turabehera hariya kwa mama wacu. Amena. Amen.
nitwa Nyirasengimana Bonefrida ku izina ry'umwana ni Mama Shema ndi umubyeyi w'imbyaro 11. Yego. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Reka rero n'uyu mukobwa nawe atwibwire. Amen. Amen. Amazina yanjye nitwa Niyonkuru Sara, ndi umukobwa ushima Imana, nkaba nkora umurimo w'Imana muri ADPR Biryogo, nkaba ndi umuririmbyi mu makorali 3. Yose uririmbamo se? Nyaririmbamo. Bigakunda? Bigakunda kubera Imana. Amen. Uririmba mu izina niyizi ubwo ngubwo? Ni muri korali Ishimwe, korali ya 2, muri korali y'urubyiruko, na korali yo kuramya no guhimbaza Imana worship team. Wow, ubwo niyo makorali 3. Ayo ni makorali 3. Ayo makorali yose rero turayasuhuje cyane uko dusuhuje abandi bantu. Korali zahari mu Biryogo harimo zarangurura, harimo n'izindi nyinshi, tunasuhuza nyine rangurura ngenzi yawe Igihobo aho ngaho, dusuhuza amakorali menshi Sirowamu kumukenye, tukagenda muri ADPR Gasave tugasuhuza amakorali yaho, tukagenda no mu madini n'amatorero yandi yose tugasuhuza n'andi makorali. Mwese tukabasuhuza cyane, ndetse akaba ariko dusuhuza amakorali hari muri korali ya ADPR Inamuri hariya mu gihugu ku mugabane wa Europe iri gukora ivuga butumwa mu buryo bukomeye cyane. Tugasuhuza abantu ku migabane itandukanye mu Burayi, tugasuhuza Harerimana Felix wagize igitekerezo cyiza cyane cyo gutangiza chaîne yivuga butumwa yitwa Evangeliser le Monde TV, aho anyuzaho inyigisho z'abakozi b'Imana, akanyuzaho indirimbo, akanyuzaho ibintu byiza cyane. N'ukuri ivuga butumwa muri gukora rigere kure, kandi bakunze Ibiyokamana TV mbasabe nyabune munyarukire kuri YouTube ya Evangeliser le Monde TV, ubundi mukore subscribe kugira ngo mujye mubona izo video, cyane abaturiye mu bihugu bitandukanye hariya nyine muri diaspora. Mwumve yuko namwe tubasuhuje. Mama turabakiriye cyane rero hano, mwumve ikaze. Uyu mwana w'umukobwa twigeze duhura, avuga ko afite ubuhamya bukomeye, ariko abo tubwiyeho gatoya out of camera kuva ko ari ngombwa yuko azatuzanira uwo mubyeyi yavugaga ari we wowe. None waje rero kugira ngo rero bigende neza, ubuhamya bw'uyu mukobwa bwuzure neza, turatangira kuri wowe umuzi mu butoya bwe, utubwira uko byagenze, udusangiza ubuhamya bwe, noneho nawe tuza kumukeneraho yivugira ari buze kuzamo. Nikaze rero mwatangira mudusangiza ubuhamya bwanyu. Imana ishimwe. Amen. Natangiye mvuga ko ku mazina ko ndi Nyirasengimana nyine Bonefrida, turuka ku mudugudu wa Biryogo kandi ni naho natuye. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Amen. Ku buhamya rero bwa Sara Niyonkuru, namufashe muri 98, namureze ndi umubyeyi wa 3. Yego. Mu bigaragara nta kintu nari mfite kirenze, kandi icyo gihe sinari nakijijwe. Gusa hari ukuntu Imana irema umuntu, nanjye singeyeho n'Uwiteka. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Ubwo rero njya kumubona, namubonye yarahiye, azanwe na nyina wabo, ibindi mwe na nyina bakurikirana, yitwa Mukamana Roza. Yamureze ari uwa 2 kuko wabanje kumurera yitwaga Clementina. Uwo nguwo yarakijijwe, yasengeraga ku Muhima, noneho aza guhabwa uwo mwana nyina yapfuye. Papa we ari we kugeza iki gihe ubu ngubu tuvugana sindabona se w'umwana, kandi numva ngo ari niwe wamutangiye kwirimbi. Rero mama we amaze gupfa ahita amuha, ubwo ni muramu we yamumuhaye. Kumumuha yarebaga imibereho, yarakize, yaracuruzaga. Hanyuma we rero wa mwana aza kumuzana. Amuzanye, mu by'ukuri hari igihe umuntu afata umuntu akora ikintu ategerejemo inyungu. Kumufata uko nabyumvishe, yaramufashe amujyana ku itorero ngo bakajya bamufasha. Ariko kumufasha rero byari byose ubwo yamusigagaho, niba yarabiryaga niba atarabiryaga ntabizi. Umukozi niwe ngo wamusigaranaga. Hanyuma rero murumuna we nanone bavindimwe, ari buvindimwe na mama w'uyu kwa se no kwa nyina, kuko undi yari uwo kwa mukase, we yamwatse mukuru we mu buryo bwo kugira ngo bya bintu bamuha
waba ari uwifata. Amaze kumufata rero ntiyaranakijijwe, bya bintu bahita babifunga. Wenda kugira ngo abadukurikiye basobanukirwe neza, kumutangira ku irimbi nyina yapfuye ni ukuvuga yuko mama we nyine yapfuye, none papa we akavuga ati wenda ninde ushaka uyu mwana, ninde wamfasha kumundera, niko kumutangira ku irimbi waruvuze. Ubwo niko yabigenje. Yari mutoya muri make. Yego nabyumvishe. Yari mutoya. Ubwo niko yabigenje kuko nge nago nari impano. Nanjye nabyumvishije nk'udukuru tugenda duhita gutyo. Noneho rero abaramufashe, kumufata ategereza bya bintu uko bizaza, araheba. Muri kwa gutegereza rero ko nawe inyungu yaramutegerejemwe nawe zibuze, urumva wa mwana yabaye nk'utereranwe muri make. Nta bundi bufasha bwo yongeye kubona, ariko nge uko mbona yuko Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo mubaje w'imitima ntayirenganije. Hari igihe umuntu akugirira neza ariko wategereje ikindi kintu imbere kizaguturukaho, mbese akamera nk'ugucuruza. Akabari neza afite ikintu agamije. Afite ikintu agamije. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Akaba ari cyo gituma mbwira buri muntu wese wumva ubu buhamya ko yajya agira neza, ntacyo agamije. Agamije kuwiteka wenyine niwe wamwitura neza yagize. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Muri kwa kumufata rero, umwana yaje kotswa na nyina wabo, ubwo babanaga ari babiri. Umwe ari umubyeyi afite umwana umwe, na murumuna we babanaga, hanyuma wa undi muto uwo nakwita ngo niwe wari inkumi, niwe waje kotsa Sara ngo amwokesha igikoma. Umwana ashobore kuba yarashonje, yasonza akarira, yarira wa wundi agahita amuhereza igikoma mu gikombe cy'icyuma gishyushye. Umwana ngo agifashe arashya, ahita akirekurira. Kuva icyo gihe nta kumuvuza, bamubika mu nzu. Nta muntu wigeze umenya ko uwo mwana yahiye. Noneho kundi abantu baganira, ushobora kuza nko mu rugo ukabona ikibazo gihari ukavuga uti kanaka ashobora gukemura aka kabazo. Nuko rero uwaje aje kubasura niwe waje kubona uwo mwana yarahiye, aramubwira ati ariko Nyiransenge niryo zina banyitaga, bararihinaga. Ati Nyiransenge azi umuti w'ikinyarwanda, umwana wawe umushyira akamuvura. Ariko mu by'ukuri ntiyigeze abona ubwo bushyo uko bumeze. We yumvaga ngo umwana yarahiye agira ngo ni ugushya bisanzwe. Wa mama rero, uwo Mukamana Roza niwe waje kuza, aje kumbaza, ariko wa mwana atamuzanye. Arambwira ati umwana wa Mukagasana ari mu rugo, papa we ntamwitayeho, yamutanze ari kwirimbi, umugore amaze gupfa bamaze kumuhamba aramutanga. Ati none kugezana n'ubu sindamubona. Ati none umwana yarahiye, ati kandi umwana ni kimwe naho yapfuye, ntavuga ntanyeganyega. Ati nge mbona karapfuye. Ati gusa narinje kuraka ko wamuvura ukamushyiraho uwo muti w'ikinyarwanda agakira. Ati ariko nge mbona atazakira nkurikije uko ameze. Ati nge ndashaka kukajugunya mu ikarito. Imana iturengere. Musanzwe mubibona n'ubundi, hari igihe umuntu aba nta mbabazi agira. Hari abantu babaho batagira imbabazi. Yabyara n'umwana we yamubyaye nyirizina akamuta mu ikarito, akibagirwa amezi 9 yatwise, akibagirwa igise, yarangiza akamuta akamusiga. Ni muri ubwo buryo rero uwo mama yabimbwiye ati ndavuga ni se umwana murumuna wawe uratinyuka umufate ko mukurikirana ugenda umute mu ikarito. Ati rero ati ntamuta mu ikarito, ati nzagafata ngende njye kwa se nkajugunyeyo, ati mpite nigendera. Ndavuga nti icyo kintu Imana yakiguhanira rwose, ntabwo nari nkijijwe. Ndavuga nti cyo kora uzamuzane ndebe ko umuntu yashyiraho uwo muti agakira, kuko numvaga ko uwo muti uri bumukize. Amuzana rero bukeye nimugoroba, amuzana amwambitse agakanzu. Amaze kumuzana amuryamisha mu buriri, ndamubwira nti genda umushyire hariya mu buriri, dore burije. Ubwo bwije rero uwo muti sinawushaka ngo nkubone, ejo nzagenda nkushake
mumushyireho nkaba nzi ko ari umuntu muzima nsigiye. Umwana ntiyariraga ntiyanyeganyegaga, mu by'ukuri koko nawe ushyize mu gaciro wabonaga urebesheje amaso y'umubiri umuntu yabonaga asa n'uwapfuye. Mu gitondo mbyutse kuko nambwiye uzaze kumufata ejo nimugoroba nzaba nabonye wa muti. Mu gitondo ndabyuka, mbyutse ngeze mu cyumba numva hameze nk'ahantu harimo nk'imbeba yapfuye cyangwa se nk'agapusi kahapfiriye. Ndavuga se ko nta mbebe ziri hano, iki kintu kinuka hano ni igiki? Se ko tudaheruka kurya inyama ngo wenda ngo imbeba yaba yarajyanye inyama ikabura ikanuka, ibi ni ibiki? Umutima urambwira ngo genda ujye kureba kuri wa mwana. Nta kunyeganyega, aho yamuryamishije ntabwo umwana yigeze arira nk'uko utundi duhinja turira. Nari mfite umwana w'amezi 3 icyo gihe w'umukobwa, ubu ntawe uharari mu majyepfo. Korona yabaye, yagiye gusura abantu ahita agumayo. Ndagenda rero njya kureba kakana, norose nkuyeho umwenda sanga umwenda wafashe ku nyama. Mu by'ukuri uretse ko icyo gihe natekereje ibintu byinshi nkurikije ubukene nari mfite. Nashatse gufotoza ifoto y'icyo gihe ngo nzayimwereka ari mukuru. Ndavuga nti ibi ngibi byaba ari nko guteranya nk'umuryango. Ndavuga ariko mbese ni ibintu naje gutekerezanya. Ndavuga aya mafaranga najya gufotoza nayaguramo n'amata nkayamuha akayanywa. Ubwo wa mwana ntabwo navuga ngo yari nk'ibiro 2. Hari abantu bamuzi, dutuye Rwampara mu Biryogo. Hari abantu bamuzi baho, nibo bavu mbese umuntu uzabona iki kiganiro amuzi niwe uzavuga ubuhamya bw'uyu mwana kuko babuzi cyane. Yari muto, uruhinja rw'amezi 3 nari mfite rwamurushaga ibiro. Umwana yari afite nk'imyaka ingahe ubwo? Umwaka ushobora kuba wararenga kuko naje kubaza kuri uwo ngo wamundangiye sanga mama we yaramutaye afite amezi 6. Kandi namubonye amaze igihe n'umwaka warashize, ariko yarutwaga n'umwana wavutse uwo munsi kubw'imibereho yari afite. Ujya kureba ni muri ubwo buryo rero nagiye kureba, ndebye nsanga umwana yarapfuye. Gataho nibwo ndebye mbona umwana yahiye guturuka kuri kano kagufwa ko munsi y'umuhogo, arashya n'amabere arashya n'imbavu zirashya. Ubushye buramanuka bufata iromba ryari ryigondeye hepfo. Ubwo nicyo cyatumye igice cyo hepfo kidashya. Imana turengere kandi Imana dutabara. Muri ukuntu mbigenza rero, nta mafaranga icyo gihe nari mfite mu rugo. Nari mfite amafaranga 500 yonyine azira ayandi mafaranga. Mba ndagiye njya mu gishanga njya gushaka ubwo umuti wundi narebaga, nta kindi n'urubobi nari ngiye kureba, rwa rubobi rumwe rusa n'icyatsi kibisi rw'ubwoya. Ndazana ndambikaho, ndambitseho iki gice cya hano mu gatuza cyo ku magufwa, rwa rubobi rurahafata. Bigejeje hano kunda, igihu kirizinga, byabaga bimeze nk'ikinure, kirikunja kimanukana na rwa rubobi. Mbura ukuntu mbigenza. Icyo kora, abaturanyi ba hafi bareba uwo mwana barumirwa. Noneho numva ikintu cyo nkurikije uko nabonaga nyina wabo yavugaga, nabonaga ndi bumutange n'ubundi akagenda akamujugunya. Ngira ngeze ikibazo rero, umwana yamaze iminsi 4 mu rugo. Umugabo wanjye atari yamenya ko umwana hari. Yaragendaga akajya gushaka
iyo mibereho, agataha nijoro, urumva yaciye no mu kabari, aho atahiye ntamenye ko mu nzu harimo umwana. Nza kugira ikibazo, ndavuga nti ku munsi wa 4 ndavuga nti uyu mwana kubaho sinzi ko azabaho, naramuka apfuye nzamwihambira, nzavuga se ngo hano hari umwana nta muntu umuzi. Numva ibintu biranyabiye, nza kugira Imana rero mbona atashye kare shyira ifunguro ku meza, arafungura, arangije ndamubwira nti mfite umwana. Arambwira ngo n'ubundi ndabizi ko ufite umwana. Ntireganye mfite umwana hano, ngo ndabizi yuko ufite umwana. Ndavuga nari kuvuga si wowe mvuga, ngo ufite umwana ki? Ntifite uwundi wamukuye hehe? Ndamubwira ni umwana wa Mukagasana. Mama we yaramuzi kera, yaramuzi 94 yari yaramubonye. Aravuga ati none se umwana ari hehe? Ndavuga ntararyama. Atarangana iki se ntini mutoye? Ati none se wamuzanye kumara iki? Ndavuga nti nyine ndamufite, ni Kaniroza ni wamuzanye, ariko nyine ninjye umufite, ndashaka kumurera. Arambwira ati ugira ubwenge, ufite uruhinja ugiye kurera n'undi mwana? Aravuga ati muzane hano ndebe. Umwana ndamuzana, muzanye amubonye arandeba, arambwira ati ubundi wowe ugira ubwenge cyangwa warasaze? Ndaceceka. Arambwira ati uyu mwana wamufashe ngo umukoreshe iki? Ndaceceka. Arambwira ati rero njye nta nkunga yindi uteze kuri njyewe, icyo kora inkunga nzaguha nimwe, kubera ko hari abantu njya ntabara bagize ibyago bakantabaza nkabatabara. Ati nanjye nupfusha niyo nkunga nzaguha, nanjye nzabwira abo natabaye banyishyure baze nawe bagutabare baguhambire. Ku bwanjye nahise numva ko nshubijwe, kuko nari mfite ikibazo cy'ukuntu ashobora gupfa nkamushyingura. Narivugaga nzafata umwana mucukurire ko nta mugore uhamba, nzabigenza gute? Ni muri ubwo buryo nabimubwiye. Imana yacu turengere. Nkabasaba abantu bumva iki kiganiro ko umuntu wese yagira urukundo muri we. Hari abantu bafite umutima nk'uw'inyamaswa. Yesu Kristo. Umwana rero mbamugumanye gutyo, sigarana ikibazo kimwe, ntiyanywaga mu karu kandi niyo nabashaga kubona. Igikoma yarayinywaga yego kuyinywa, ariko yayinywa agahita byimba, umureba nk'uko umuntu afatira indazi agashyira mu mavuta cyangwa umugati mu ifuru ugahita bibyimba. Yahitaga byimba bihereye ku birenge, ku buryo wakandaga gutya intoki zigateberamo. Ubwo rero nubwo naje gutekereza ndavuga ariko uyu mwana wamujyana mu barokore, wenda ntibamusengera agakira. Mu barokore ntinya kujyayo, ntinyishijwe n'iki, numvaga ko nzagerayo bakavuga bati haguruka wihane uvuge ibyaha byawe, nkavuga n'iki cyo rwose ntaho nzajya. Umwana mugumana gutyo, hanyuma hashize nk'iminsi nk'itandatu naje kubona 1,500, kandi cya 1,500 cyagomba kugaburiramo babana. Yari yambwiye ati nta kintu nzakumarira, wabyiyemeje ubyiyemeje, ubwo uzamurera kure napfa kandi nzamuguhambira. Nibwo naje gufata amafaranga 500 njya kwa Nyiranuma, njya kumuvuza. Ngezeyo nkimwerekana abaganga bati nikoze niwe ntera hamwe bavuze, utunga umwana mu nzu umwotse, numara kumwotsa uyu mupfumuzanya hano kumara iki? Ndavuga uyu mwana ntago yari njye wari umufite, yaraje amurambikaho aragenda. Wa mubyeyi kuva icyo gihe ntabwo yongeye kugaruka mu rugo. We hari yaravuze ati ndamukize, umwana mbamugumanya gutya, ariko nanjye numvaga ntagomba kumumuha. Imana iturengere kandi Imana idutabare.
nibwo rero kwa Nyiranuma baravuga bati rero tugiye kuguha urupapuro ugenda ujya kuri brigade Nyamirambo urutange, numara kurutanga bajye gufata umuntu wari utunze uyu mwana. Ntabwo nari nzi aho atuye, ndavuga ni se ko niyemeje kurera uyu mwana, ibyo gufungisha umuntu byo mbigiyemo gute? Mu by'ukuri wenda nari gushakisha nkamenya aho ari, ariko nahise narabahakaniye, maze kubahakanira umwana ndamurera ndamuvuza. Muri kwa kumuvuza rero no kumurera amata sinaje kuyabona. Nta kindi kintu nagombaga gukora kuko nari maze kubona ko amata niyo yabashaga yanywaga ntagire ikibazo. Nahise njya muri santere. Mfite abana babiri, mfite uwo nabyaye uwo w'amezi 3, mfite n'uyu nguyu umwe umuzima nkamuheka mu mugongo, uyu muto uyu nguyu w'umurwayi kuko ntari mfite aho mpekera, nafataga igitenge nkamushyiramo nkagicisha mu kwaha nkazirikira mu ijosi nkagenda gutyo. Nagiye muri santere kwa Nyiranuma rero nkajya njya guhingira amata, nkagenda nkahira ibyatsi by'inka kwa Nyiranuma. Icyo gihe hari inka, nkajya guhingira amata mu gishanga. Ubwo twaranahingaga mu turima two kwa Nyiranuma nyine aho ngaho. Bagateka n'ibiryo by'abana barwaye bwaki cyangwa se b'imirire mibi, umwana nkamugaburira mwirirwayo. Natahaga mbere nka saa 9 n'igice. Nageraga mu rugo, umugabo yazaga asanga nageze mu rugo, ntabwo yigeze amenya ibyo nakoraga, ibyo nirirwa nkora ku manywa. Umwana rero ni muri ubwo buryo namutunzemo. Noneho kugenda nzamuka manuka biza kunanira. Urumva muri icyo gihe niho nari nkimara kubyara, umugongo wari utari wakomye, agatuza mu mugongo mera nk'umuntu, mbese agatuza karashya. Najya nkuramwo abana nkananirwa kweguka. Abantu bose bari bazi yuko nabyaye impanga, abatari babizi. Nari mfite umwana wigaga ari we banyitirira Shema, yarageze mu wa 2 primaire, niba nibuka neza mu wa 2 cyangwa mu wa 3. Nahise mukura mu ishuri. Twamukuye mu ishuri umuhe buryo nagira ngo anduhure, akajya agenda ahetse wawo murumuna we kakandi gatoya, nanjye nkagenda nkwaye uyu nguyu muri bwa buryo namutwaraga gutya mu ijosi imbere mu gatuza, cyangwa se naro nkamutwara mu maboko. Umwana rero murera gutyo, iminsi iricuma, aza kurwara. Amaze kurwariramo iseru nibwo yaje kujya mu bitaro. Kuko barwaye iseru ari 4. Iseru burya ni indwara yandura, bayirwaye ari 4, umwe arwara undi agafatwa n'undi agafatwa. Uyu aba ari wiremba cyane kubera n'imibereho yari afite. Ajya mu bitaro. Agiye mu bitaro, ndahetse wa wundi murumuna we ariwe nita murumuna we, ngiye kumurwaza CHK. Na cya gisebe kiracyariho, cyari cyaranze gukira. Ubwo niko navuzaga. Urubavu hari urubavu rumwe rwahiye, kano kabavu gatoya ko hasi koroshye karahiye karagondama. Ubwo rero ahandi hakiraga hari uruhande rwanze gukira, uruhande rwa hano rw'urubavu. Ubwo rero ngeze mu bitaro, abaganga bati ntushobora kumurwaza kandi nanone uhetse n'undi mwana. Ntabwo umwe ni muzima undi ari mu bitaro, baranyirukana. Kunyirukana rero nibwo naje kubura ukuntu mbigenza. Noneho nshakisha wa mama aho yarari. Ntabwo nari mazi, ariko hari abantu bamushatse baramubona. Ndavuga nibura mbabariruze umurwaze, namara gukira iseru nzamusubirana.
kuva icyo gihe rero ubwo we yabonye yanze mpita mvuga ko ari kumujyana mu buyobozi. Iby'ubuyobozi bije nibwo yaje kuza aramurwaza, amaze kumurwaza amajije gukira ahita yongera aramuzanira. Kuva icyo gihe agenda atyo. Imana iturengere kandi Imana idutabare. Yavuye mu bitaro yamaze iminsi 15 muri bomboni, cya gisebe cy'igihari. Yamaze ukwezi mu bitaro abamo cya gisebe cy'igihari. Niho baje kumuha umuti tuzana mu rugo, mbese muri make bwa bushye bwamumazeho hafi nk'umwaka wose. Mbese mu mibereho nagize nari ndimo cyangwa se nakomeje, ntago nigeze numva, nahise numva ko ari uwanjye. Muri abo bana mvuga 11 nawe mubariramo. Kuva icyo gihe namufata kugeza kuri uyu munsi sinigeze mbona se, sinzi ukuntu asa. Gusa mu gihe cyashize naratekereje ndavuga nti uwamwohereza kuri uwo muntu akagenda kuri nyina wabo, akagenda akajyayo akamureba, ariko yavuye atanamubonye. Muri make kugeza na n'ubu ntabwo bashaka kumwegera. Ariko nshima Imana ko Imana imukujije kubageza ahangaha, ntabwo ari ku bwanjye pe, ni imbabazi z'Imana. Gusa bayo yabamenye kera. Amen. Yagira ngo iki gihe nzabe mvuga ineza y'Imana, mvuga kugira neza kw'Imana. Burya sinzi umuririmbyi yigeze kuririmba aravuga ngo irizaba imbuto ntago rijya rimunga. Imana iturengere. Gupfa ko yari yarapfuye, ariko nshimye Imana ko ariho aho ageze hano. Ndumva ari imyaka 23 ubu ngubu. Kuba umubyeyi wabyaye umuntu uvuga ngo ni umwana wanjye, uko numvaga bavuga ngo ni umwana we wa kabiri, akaba atazi ahantu ari, bigaragara ko imitima y'abantu yarahindutse. Sinzi ukuntu umuntu ashobora kubyara umwana akagenda agaterera iyo ngiyo, umwana ntazi se. Hari igihe cyagezemo arambwira ati uranyereka data. Nza kumva umutima wanjye usubiye inyuma, ndavuga uyu mwana yarambaye ati ariko mama data asa gute? Ntabwo nase ntisiko ntabwo umureba. Ati wa ntabwo ari we mvuga, ati ni data w'ukuri. Ndavuga ntisiko simuzi. Atari kubyo ari byose atumenya data ari umuzungu. Ndavuga nise kubereka ati kuko ndi inzobe. Ndavuga nti hoya papa we si umuzungu, ntibyari byose numva ko ari igikara, ariko ntago sinzi uwari, ntago nzi niba subiye inyuma gatoya ngiye nturuka mu majyepfo. Yego. Uko mbyumva numva ko se w'uyu mwana ngo aba ahantu mu gacurabwenge. Mu gacurabwenge ni hafi, ariko kugeza kuri uno munsi ntabwo muzi. Akaba ari cyo rero nagumyaga kuvuga, mvuga nti urukundo rurabuze mu bantu. Niba umuntu abyaye umwana ntamenya aho umwana ari, harya ubwo umutima we ntamenya aho umwana we ari. Akaba hashize imyaka 23 kugeza uwo mwana baririza se kandi sariho. Uwo mubyeyi afite umutima umeze gute? Gusa Yesu ni urukundo. Yatwitangiye, yitangiye buri wese, yitangira abazungu, yitangira abirabura, yamennye amaraso ku bwacu. Byari bikwiye ngo natwe tugire urukundo. Imana turengere kandi Imana idutabare. Amen. Uyu mwana yaje gukira ryari noneho? Uyu mwana gukira yakize nko muri 97 muri 97 muri 98 muri 99 gutyo zishyibishyira bibirugo.
bishyira muri 2 nibwo yakize. hari ukuntu abarokore baravuga ngo aho kwicara ku mutogoto w'inkono wakwicara ku ijambo ry'uwayiteretseho. Mbere wenda yuko utubwira ubundi mama wowe wakijijwe ryari, wagiye mu barokore ryari? Ngewe gukizwa nagiye mu barokore muri 2002 nibwo nari ntangiye kujya mu barokore. Yego. Ariko mu by'ukuri ntabwo nagiye ngiye gukizwa, oya, ndetse ko Imana ari urukundo. Ngewe nahuye n'ibibazo byinshi mu mibereho yanjye. Mu mibereho yanjye navuga ko ngewe nireze mfite imyaka 9. Okay. Noneho reka tubanze dukora ubuhamya bw'uyu mwana, nawe uzaduha ubuhamya bwawe. Noneho icyo mvuga narivuze ngo aho kwicara ku mutogoto w'inkono wakwicara ku ijambo ry'uwayiteretseho. Umaze kujya mu barokore uganira n'Imana, Imana ikuganiriza, yakubwiraga iki kuri uyu mwana? Hari ukuntu abarokore tuba dufite amabanga tugenderaho, ntabwo nje kukumenesha amabanga yawe n'Imana, ariko hari ukuntu uvuga ati Imana yagiye imfasha mu kurera uyu mwana, n'ubugo bakabakuza akaba baye umukobwa w'inkumi, akaba avuyemo umukozi w'Imana uririmba mu makorali 3 w'umunyamasengesho muvuga butumwa. Ati ibi byose ntabwo byantunguye kuko nabayeho mfite ibanga mu gihe kirekire. Ngewe nyine muri ubwo buryo bwo kwinjira mu kirokore, nagiye mu kirokore narabuze umutekano, narabuze amahoro. Kubw'imibereho nari mfite mu rugo, ngenda gutyo insa n'uhunze, ndavuga nti uwajya agenda nkiyicarira mu rusengero rw'abarokore, ahari wenda ibitekerezo byajya hamwe, igihe cyagera nimugoroba nkataha. Urusengero rw'abarokore rwari Kimisange. Hanyuma ni gutyo rero nagiye njyayo, ngenda nagiye gukizwa. Ugiye guhunga sa n'uhunze, numvaga indirimbo z'abarokore bazajya baririmba, nkumva bararirimba neza kandi naranabatinyaga. Muri kwa kuririmba rero amahoro akaza, nkumva gusa icyo ngicyo nicyo ngomba gutahira. Ndagenda rero mba mu rusengero rw'abarokore koko. Buriya rero abantu bose uko mubabona ntago ariko babakijijwe. Hari abantu baza bameze nk'aho bahungiye mu nzu y'Imana ariko batazi ikibazanye. Tubawemo rwose. Umuntu akitwa murokore ariko kandi atariwe. Kimwe nuko iyo wagiye gusengera muri ADPR mu barokore, icyumweru kimwe cyangwa se iminsi 3 umuntu akubona ahita kubatiza irya murokore. Ni gutyo rero nagiye Kimisange, nkajya nicarayo, ntago nari sinigeze nihana mvuga ngo ngiye kwihana, gusa naragendaga nkicara nkataha, ariko byari byose nkumva Imana izamfasha, ya Mana y'abarokore. Umwaka wa 2 nageze muri 2002, 2003 yashize ntakijijwe. Ngenda nkataha, ariko nkumva nifitiye amahoro nyine, nimba indirimbo z'abarokore nkataha. Hanyuma rero muri 2004 nibwo nigiye umubatizo, nibwo nabatijwe. Imana yacu turengere kandi Imana idutabara. Ni muri ubwo buryo rero nagiye mbona amasezerano kuri uyu mwana cyangwa se kuri ngewe, nkumva nyine Imana izangirira neza. Kandi koko aho ugereje ikora mbaye nyishimiye, kuko mu kurera abana byagiye bimvuna cyane. Navuze ko kwa Nyiranuma aho ngaho nakoreye amata y'umwana. Umwana yarinze kuko nabyaraga vuba cyane, nahise nsama indinda ku buryo ise umugabo wanjye yahise agurira amata wa mwana ucutse. Uyu nguyu rero nanjye mbavuze ni umwana wanjye aboneyeho. Wa wundi nabyaye ntabwo ari we wayanyweye, kuko yarabashije kurya kandi nta kibazo yari afite. Nahise nyaho uyu nguyu rero. Ubwo mba ndetse kugira gute kujya guhingira amata. Buriya
mu isi tugenda duhura n'intambara. Nubwo nakijijwe numvaga ibibazo bigabanyutse, yego koko hari aho byagabanyutse, ariko noneho za ntambara zindi zo mu rugo zo zarakomeje. Bivuze ko n'ubundi b'abana ntago byambujije kugira ngo ngire gute. Nigeze kujya, namaze nk'umwaka mpingira amafaranga umugabo atari yabimenye, kuko yari ateye n'undi mwana narinzanyemo n'iki, byari ibibazo. Ariko nshima Imana ko Imana yandereye kugeza kuri uyu munsi. Umwana wanjye akaba yarakuze, ari we niyo nkuru, kandi n'abarumuna be bakaba barakuze n'abakuru be. Ni kubw'imbabazi z'Imana. Iyo abantu bahageraga baravuga bati, nyuma y'uwo mukobwa ukurikirana n'uyu nahise mbyara umuhungu, wa muhungu aba muremure. Abahaciye bati, dore umubyeyi w'abana 3, uko uyu yatinze kugenda, na mukuru we uwo navuga ngo ni murumuna we atangiye kugenda, mbafite undi kandi wa wundi wa 3 rero niwe waje kubarusha imbaraga, basa n'abazamukira hamwe no gusenga. Rero Imana yagumye kungirira neza, Imana iza kumufata. Naho yaraje kugera, wenda nsubiye inyuma gatoya, ntabwo yarazi ko ngewe nta mubyara, yarazi ko ndi mama we. Gusa gato yaje gusa n'uhindutse, abantu bamubwiye baturi hasi nyoko. Nibwo yambwiraga ati, data asa gute? Nanjye nkabura igisubizo musubiza. Hanyuma ndamubwira nti, uwo so wabonye ni Yesu. Yesu koko yari mutoya, yabibwirwaga n'iki, niwe wabimuganirizaga? Ntago nababwiye ko umwana we yakuze azi ko ndi nyina wamubyaye, azi ko n'umutware wanjye ari we se. Hanyuma abaturanyi bakajya bavuga ati, nyamara siko bimeze. Yajya gukina mu rugo n'abandi bana rw'abaturanyi, akamubwira bati, hariya ntago ari iwanyu, uriya ntago ari mama wawe. Byaje kugera nza kubona umwana ameze nk'aho agiye kunanira. Nakoze iki? Nagiye muca muri za ngo z'abaturanyi. Ahambwiye ati, aha bambwiye gutya, nkubwira ntuzasubireyo. Ahambwiye ati, aha bimeze gutya, nkubwira ntuzasubireyo. Noneho amaze gukura, icyo gihe amaze ati, data asa gute? Nibwo naje kumusobanurira, ko nabonaga noneho ndamutse musobanuririye yamenya ibyo ari byo. Imana idutabara kandi Imana iturengere. Yego. Icyo shimaho Imana rero, burya Imana ni umubyeyi. Ni umubyeyi, ni data wa twese mwiza. Amen. Kandi ni umubyeyi ubyara umwana ntamute nk'uko abantu bajya batabana babo. Umubyeyi ubundi ashobora kubyara umwana akagenda akamuta ku gasozi akamwibagirwa. Hariho igihe abana bapfa, hari igihe batoragurwa n'abandi bakabarera bagakura, ariko burya aba yamutaye kuko nta nubwo azanamumenya rwose. Ariko Imana yacu ntago igiduta, ntago izadusiga, nta nubwo izanaduhana. Imana yacu ishimwe kandi Imana yacu ihabwa icyubahiro. Shima Imana cyane rero ko n'uyu mwana yakuze agakurira mu nzu y'Imana. Imana ishimwe. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Kuba yarakuriye mu nzu y'Imana, hari ubwo baba bafite igikomere kinini, ariko Imana ni byose. Igigenda twomora inguma, mbese Yesu yomora inguma. Uko angana gutyo ubu ngubu azi kwivugira. Uko angana gutya yakwibeshaho n'igihe mbese najyaga ngira ikibazo nkavuga ngo ndamutse mpfuye uyu mwana yabapfushije ababyeyi 2, yababuze nyina inshuro 2. Nkavuga ngo Mana uzambabarire umwana azakure. Yarakuze rero n'uyu nguyu. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Amen. Reka none umukozi w'Imana n'abahagarara ahera h'urusengero rw'Imana akaririmba cyangwa se uko Imana imushoboza akavuga ubutumwa, ni uyu nguyu Sara rero. Ni muri ubwo buryo rero yaje arambwira ati, mama rero ndagira ngo uzamfashe utanga ubuhamya. Ni muri ubwo buryo najemo rero. Nubwo byari bimeze gutyo, hari ibintu atarazi yaba yumvishije uyu munsi. Yego. Imana iduhana. Imana imugisha. Sara, abakuru neza. Meze neza?
neza nta kibazo nashobora. Wow, urumva nyoko bwo buhamya umubyeyi wawe yararimo atanga uko yararimo abivuga byinshi nyine wari usanzwe ubizi. Wowe iyo wumva ko Imana yakoze imirimo ikomeye gutya ku buzima bwawe ubyakira gute? Nawe tuganirize. Yakoze ngiye ko mzumva mbyakira neza cyane. Ntacyo nshinze Imana. Amen. Ntacyo nshinze uyu mubyeyi yagize neza. Cyari gushoboka kuba ndi no mu muhanda ntazwi cyangwa ndi nimbobo ntanapfuye nkuko nabyumvise. Ntacyo nyishinza pe ntanayishimiye ku byo yakoze n'ibintu bikiri gukora. Iyo usenga Imana yakoze ibyo ku buzima bwawe ikubwira ko ejo hazaza hawe hameze gute? Ni ibanga ryanjye n'Imana. Yego, ni ibanga ryawe nyine, ariko hari ukuntu uvuga ati nzi ko Imana izangirira neza, cyangwa nzi ko Imana izangirira neza n'ubu ngubu ndi kubibona. Angiriye neza kandi imbere yanjye ni heza, ntabwo ari habi. Ubu uri kubibona gute? Ndi kubibona neza nta kibazo. Okay. Uretse kuba uri umuririmbyi mu makorali 3 nk'uko wabivuze, ni ibiki bindi ujya ukorera Imana? Ni umuririmbyi gusa. Nta kintu njya nkorera Imana usibye gusenga no kuririmba no kwivugira iyo yanomye. Basi nonse ko numva ari byinshi ngo n'uburirimbyi gusa, none ahubwo urayivugira iyo yagutumye. Yaguhaye impano zitandukanye birumvikana? Yego. Nizihe? Y'ubuhanuzi. No gusoma ijambo ry'Imana. No gusoma ijambo ry'Imana. Kandi ibindi biri imbere. N'ibindi biri imbere. Imana ishimwe. Umuntu aguhaye nk'iminota 5 akakubwira ngo tubwirize ijambo ry'Imana, cyangwa abantu bari kureba kino kiganiro barashaka kumva Sara akorera Imana, ngira ngo ntacyo byabitwaye. Ntacyo byabitwaye. Reka nyiguhereze. Nta kibazo murakoze. Ndayiguhaye. Yesu nashimwe. Yesu ahimbazwe. Uko mwabyumvise amazina ni Niyonkuru Sara. Nkaba tugiye gusoma ijambo ry'Imana dusanga muri Yohana igice 14 umurongo wa 1. Ubutumwa bwiza 14 umurongo wa 1 haravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa Data harimo amazu menshi, iyo abadahari mba mbibabwiye kuko ngiye kubategurira ahanyu. Imana ishimwe cyane. Amen. Haleluya. Amen. Ijambo ry'Imana nge ndarikunda cyane. Natangiye gusoma Bibiliya ndi umwana muto cyane, ariko simashe gusobanukirwa. Ako uko ngiye nsoma namenye ibintu byinshi hamwe no gusenga, Imana ikajya bimfashamo. Ijambo ry'Imana tubona duhagarika imitima yacu ngo twizere Imana, ngo nawe tuyize ko mu rugo kwa Data hari amazu menshi, ngabadari mba mbibabwiye ko ngiye kubategurira ahanyu. Amen. Amen. Rero twizere Imana kandi dukomere. Hari undi jambo ry'Imana rero kuna kumfasha muri Luka ibice Luka igice cya 2:80 ngo nuko umwana akura ngagwiza imbaraga z'umutima aguma mu butayu. Amen. Rero tugwiza imbaraga z'umutima duhumure kandi Imana ni byose. Muri corona dukwiye kugwiza imbaraga z'umutima, muri ibi dukwiye kugwiza imbaraga z'umutima kandi duhagarike n'imitima yacu twizere Imana. Ibi bizarangira kandi urugendo ruracyakomeje. Imana duhana umugisha. Nibyo jambo nari mfite. Amen. Sara, wenda tutarakurikura kuri kamera z'Iyobokamana TV, mbonye usoma bituma nibaza ikibazo kijyanye bwa buzima yabayemo kwa kustaragoringa warize byagenze gute, nabyo urabidusobanuriraho kugira ngo abantu basobanukirwe cyangwa bamenye niba ukiri n'umunyeshuri nabyo babimenye. Narize ngarukira mu wa 3 primaire. Mu wa 3? Mu wa 6. Primaire. No byabaye ngombwa ko mparikira. Umaze igihe kingana cyo yangije kwiga? N'uyu mwaka nibwo nasoje. Usoje uyu mwaka? Uracyafite gahunda yo gukomeza kwiga rero? Gahunda yo kuba nifite ntabwo nyokomeje. Gahunda ni kujya mu nzu y'Imana ngasenga nkakora n'utundi tuntu dusanzwe. Ubonye uburyo ubonye nk'umuntu ugufasha kugira ngo ukomeze amashuri yawe, ntabwo wakwiga? Nakiga nk'imyuga kuko najye niga igihe kinini.
muri make sinzi ukuntu nabivuga umuntu agenda igihe kinini mpagarara ngo bitabiba ngombwa ko niparika gutyo. Njye ndibariza umubyeyi kuri iki. Mama uyu ku myaka 23 nibwo arangije kwiga primaire. Yego? Noneho arangije umwaka ushize birumvikana. Ariko ntabwo yabonye amanota yamwemerera kujya muri secondaire. Ariko hari ukuntu umuntu ashobora kutabona amanota ariko akaba yakomeza yakwiga nka privé n'ibindi. Abonye umuntu impamvu avuga ko nta gahunda yo gukomeza kwiga afite. No kubera ubushobozi, no kubera imyaka yamucitse, no kubera ikireka mbaze umubyeyi abari gucabanira neza. Wanambaza uti kubera iki yiza akageza muri 20. N'ubundi nabyo ngo nangiye guhita mbibyorera. Mu myaka 23 akiga urumva ko ubu abagejeje kure. Ariko mu kwiga yagiye abura ubwenge. Ku buryo n'abarimu bageze aho bazajya bambaza bati ni igiki gituma uyu mwana atagira ubwenge. Abo mbajije gusobanura nkabimubwira aho tuganiriye akavuga ati ni imibereho yagize cyangwa se n'ubwo burwayi bw'ubushye n'iki hari bishobora kuba byaramutwara ubwenge niko babivuga. Kuko yagiye asibira inshuro nyinshi. Nk'uwo nguwo bangana navuga ko bangana n'abareranye ageze mu wa 6 secondaire. Ubu niho yarageze. Hanyuma rero amashuri amaze gufunga namubwiye gukomeza ariyangira. Avuga ati imyaka maze niga ni myinshi, ahubwo ngewe washyira mu myuga. Cyokora mu myuga ho nabwo ni umuterankunga wamurihiriraga muri primaire. Igihe cy'imyuga kigeze rero aravuga ati twebwe turihirira amashuri asanzwe, imyuga ntabwo tujya tuyirihirira. Ahita yicara gutyo. Navuga wenda ko muri iyo myuga yonza kugira ubushobozi nubwo corona yaje amashuri agahagarara izarangira mba naramutangije mu myuga, ariko nabuze ubushobozi ndabyihorera. Hari ibyiringiro. Bakunze Ibiyobokamana TV, murumva ko ubu buhamya burakomeye cyane, bwumvikanisha yuko nta kure habaho Imana idakura umuntu. Bwumvikanisha yuko umugambi w'Imana ari muremure ku mwana w'umuntu. Aho waba uri wose ukurikirana buno buhamya ukabona unyura mu bikomeye, ukabubona wabaye ntabwa, imiryango yaragutaye, inshuti zarakwibagiwe, ariko Imana yo nimuzaba muri kumwe byanze bikunze izakugirira neza nkuko Sara yamugiriye neza, akatorwa asa n'uvuye mu rupfu, agakura none akaba baye umukobwa umukozi w'Imana, umunyamasengesho, umuhanuzi w'Imana, akaba ari umuririmbyi mwiza, akaba afite intego na gahunda z'ejo hazaza nziza. Murumva ko Imana nta cyiza itakorera ikiremwa muntu mu gihe waba uyizeye. Reka rero ndatinze wenda cyangwa ngo nizimbe mu magambo, tuvuge ngo Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, ibahereza umugisha cyane kuba mwemeye kuduha n'umwana wanyu, mukadusangiza ubuhamya bw'uyu mwana, mukatubwira imibereho ye. Harimo amasomo menshi cyane ku muntu uzakurikira kino kiganiro. Mama mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Amen. Sara wakoze cyane kutuganiriza, Imana ibahe umugisha cyane. Nawe Imana ibahe umugisha. Hari abantu bashobora gushaka kubavugisha mu buryo butandukanye, mushobora gutanga nimero za telefone mukoresha. Yego. Nimero za telefone ni 078 76 90 557. Zisubiremo 078 76 90 557. Izindi mwadushakiraho 078 91 50 370. 078 91 50 370. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Zose ni zawe? Harimo iyanjye harimo n'iy'amama. Wow, ni byiza cyane. Noneho hari kuri WhatsApp muri izo?
Okay, nta kibazo. Reka tubashimire rero cyane, tuvuga ngo mwakoze cyane kuduha umwanya mukatuganiriza. Tunashimira cyane Evangeliste Mukaribiya wabatuzaniye akabasha kubatugezaho. Ngira ngo n'umuntu wabashaka wenda washaka aba bantu cyane ashobora kunyura kuri Mukaribiya akabasha kubavugisha, akabasha kubabona mu bundi buryo bwose, cyangwa nanjye nababasha kubagezaho nkuko nyine twakoranye ikiganiro. Rero murakoze cyane, Imana ibahumugisha, Imana ibakomeze kandi ibakomeze ihiri intambwe zanyu ko bwije no ko bukeye. Namwe murakoze kuba mwatugiriye icyizere mukadutumira ngo dutange ubuhamya. Imana ibahumugisha. Amen. Ko twari twicaye aho ngaho yego tubyicaranye, ariko Imana yacu nishimwe ubwo igihe cyari iki ngiki. Amena. Amen. Impamvu Imana yabigeneje gutya, yagira ngo n'undi muntu cyangwa se n'undi mwana wahura n'iki kibazo azamenye ko mu ijuru hari Imana itabara, igakiza kandi ikunamura. Yego. Imana yacu ihimbaza. Yes. Reka dusoze kino kiganiro Sara adushyira imbere y'Imana nkuko duhora twagitangiranye isengesho. Imana uri mwiza, uri mwiza gutegereje bose. Tugushima imbabazi zawe, tugushimiye urukundo rwawe, tugushimiye kubw'urukundo rwadukunze ugatanga umwana wawe w'ikinege ngo kugira ngo umwizera wese atarimbuka ngaho bwa bw'ubugingo buhoraho. Rero uri Imana kandi ushoboye byose. Ndagushimiye kubw'urukundo rwawe rwinshi, ndagushimiye kubw'imbabazi zawe, ndagushimiye ko wemeye ko tubaho, kandi ndagushimiye ko wemeye ko twongera tugakura. Wagize neza rero akanya nk'akangaka kwa turi gutanga ubuhamya, tuvuga ibyo wagiye udukorera, tuvuga imirimo n'ibitangaza wagiye ukora. Ndagushimiye Uwiteka, ndagushimiye ntuhabwe icyubahiro. Wagize neza, si uko nari mwiza, si uko nari nkiranutse, si uko narushaga abandi, ahubwo ni ukubera ineza wawe wagiye ukora. Rero Uwiteka nyine ngabo Imana, twavugaga ibyawe, niko nsengeye abakunzi ba TV kugira ngo nabo bagirire neza, kugira ngo abumva buriho n'ubuhamya. Uwiteka ukomeze imfubyi, ukomeze abababaye, ukomeze abashonje. Ndakwinginze ngo Uwiteka ababuze ibyiringiro wongere bahe ibyiringiro, ababuze amahoro wongere bahe amahoro, ababuze umutekano wongere bahe umutekano. Ndakwinginze kuko gukomera kwawe, kuko byose urabishoboye. Ngore ndagushimiye, mwakomeze ubane natwe, utinde igihugu cyacu cy'u Rwanda, rekomeze kirengere abari hanze Kristo hanze turabasengeye kugira ngo nabo bagirire neza, kugira ngo nabo biyereke. Ngo akomeze ubane natwe Kristo, isi yose turayikuragije kugira ngo uyihe amahoro, kugira ngo utange umutekano, kugira ngo ubwiza bw'Imana bukomeze buganze mu izina rya Yesu Kristo. Ndasenze ngo Uwiteka ukomeze turindire muri uyu mwaka, reka ukomeze duhagarareho, reka ukomeze Uwiteka ufashe ababaye, ufashe abashonje mu izina rya Yesu. Ndagushimiye, ngakomeze ubane natwe none iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo. Amen.